Serize Rani May. Ibibazo. Ibibazo. Elobit. Nabuze amahoro na leta inyirukaho ngo ndi igisambo. Ku gasozi nereka urwango, ikirenge kibura agakweto, basani murafata horo, inzu yanjye nyikatira icyondo, inkoko zicwa n'uburoro, mukecuru ataka umugongo, iby'ubuntu biva muri Kongo, mu gihe ujya wambara congo, mu kabari uva muri horo, akabati ugasigara icyombo, mu rugo ugatahana koto, ugasusurutswa na kimomo, ubyuka utaborosa amenyo, shira akabonamo ibishyimbo, junior yakunzwe nk'imboga za dodo, uhumbya nk'umudozi udoda umusozi. Reka mfataye kuko nifitiye ibibazo by'ubugoro wituriza, urabona nkugezaho kugasima ubura Rwanda fumagana mu rugo, ibibazo bitera mugira inama za kigabo. Ibibazo, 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 ibibazo byabaye ibibazo, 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 ibibazo byabaye indwara z'ibyorezo. Rukara ku karere ndicaye ndasoma agatabo tugabana isambu banyohereza ku mivumo, umudamu wanjye mwigira kureka ayo majoro gakuru na gato nabo bakinyereka imetata mu mushike bavuga indimi zose mu micyondo, uwo mukongi nazanyera ku meka y'icyondo, ufite korona mu gihugu abume mu kato, zubaho umusizi umenye ko ufite ibibazo, ufitiye imbabazi ajya kumenyera ifunguro. Mwana nawe n'abakoroni kora imirimo icyo ukoze mu isi utateguye cyakongera ibibazo mu kibuga, umukinnyi yishimiye abonye igitego. Bwirwa benshi ariko burya ngo wakumva bene iyo murimo aza kwigisha byinshi ariko aguha umukoro. Abantu beza ni abababara bakavugira iyo y'agatara katse shitani arikura imitego, ibibazo nibitera mugira inama za kigabo. Ibibazo, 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 ibibazo byabaye ibibazo, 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 ibibazo byabaye indwara z'ibyorezo.